We ni hano yambwiye, ariko arayampa uyu munsi. Ahubwo se ko nibagiwe ikintu cyo guhahiramo we? Mana, ni hano mu rugo yambwiye ko arana, ariko uyu munsi arayampa. Oh boss, ubu iki nicyo umpembye kweri? Mu mwobo ingana kuriya nacukuye hafi ibyumweru 3, igiceri cy'100. Gera utwara imyenda myinshi itameshe, iy'abana, iyawe, iyanjye, hari imyenda myinshi itameshe. Wa abantu batambuka bakumesa, nibagera aho uyibahereza bayimese. Amafaranga wayashyize ku meza? Yego, njye puresi ku meza, urayasanga mu cyumba cyanjye. Ke nta kibazo, ubwo nibatambuka narebe ndayibaha. Sawa. Niyo abana yose nyibahe? Yego, yose ibahe, imyenda yose irimo hano mu nzu ibahereza. Okay. Okay. Diana, ngiye kureba wa muntu niba yaje. Yego. Umbabarire nsanga iriya myenda wayifuze. Nta kibazo, yose ndayimuha. Umbabarire. Niyo ngiye nsange kudayishyiramo? Byose uyishyiremo, nsange wayifuze rwose. Narebe ndayisanga yose yose yose. Sawa. Sawa. Batekeye abana? Si uko nk'ibyo byo mu gikoni byose urabimbaza? Okay, Ndagira noneho gutanga imyenda ubyiteho noneho. Reka ngende nonaha iminota 10. Wambaye neza mana we. Thank you. Bye. Bye, chérie. Ubona Kuri kureba gutyo ugenda uhengereza mu bipangu by'abandi uri gushaka iki? Keza. Kuri kugenda uhengereza mu bipangu by'abandi uri gushaka iki? Oya, nari ndikora ko haba harimo akazi, nanjye gusaba akazi. Ah, ushaka akazi? Ya, nshaka akazi. Okay, nkwereke, nkwereke. Iyo mpaye akazi. Ushaka akazi? Iyo mpaye akazi. Nako gufura si ugashoboye? Yapfa kuba ari akazi. No, nkwereke. Fata wantwara gahoro. No se tugiye mu kazi, wowe urantegeka? Ya. Bare tugende, saka dushaka. Ntwara neza rwose. Aya imbere wewe po kilofa, uriko uranantegeka ngiye wowe kuko akazi wowe none. Ushaka akazi natwe. Gumaho kandi, ah, gumaho. Ko mbona wifashe nk'uwaje mu rusengero sha pfo? Oya. Birasenye ndanabigihaye na nabi. Basi wa. Wibeshe ubipfubye, hari n'indi niragi utagira ngo urafuye yonyine. Simana nacumuye iki ko ntumbonye ntanyubashye, nimbaye n'akazi singahawe nishimye? Ariko Mana, nta joro ridacya, ariko ndabikora kugira ngo umuryango wanjye ubeho. Ubu se nibi nabyo naza akabinshinja ko ari byo mbyanduje, ariko ntacyo tu ndabikora. Imana niyo yabihisemo, ariko nzi ko hari umunsi inyenyeri yanjye nanjye izaka, ibyishimo nkabigira n'umuryango wanjye ukishima. Akira ukafuna ko neza, hano wese hari udutashitashi twose dufura. Kuri kundeba utyo? Uri umukobwa utabasha. Kuri kundeba utyo wowe, yifure. Si waje gushaka akazi se ndakubwiye ngo Uri yifure. umukobwa utakwifurira ikariso. Mukanya nabwo yisukiye uzifure. Reka nakubwiye ngo ni umupapa ufite umuryango ufunze. Nase si uje gukora amafaranga ngo uhaye umuryango Wifata wawe? nabi umuryango. Yifure rero noneho ndebe. Nkamure gutya basi atampitana. Mana yanjye. Oya, hari ahantu nari nagiye, nibwo ndi kugera mu rugo. Sha, nibwo ndi kwinjira mu gipangu pe. Ah, ubuzima cyakora ko barebye, cyakora ko cyo mu nzira noneho nahuye n'umukobwa, mana yanjye, ndayanika. Akajya yumva wewe. Mabuja. Reba hano, reba hano, do iyi myenda wayinogeje? Ngo nayinogeje. Iyi myenda wayinogeje? Nayinogeje ni kwisi. No, reba ino shati yifuza. Yesu, ni ibiki mbonye? Ibi ni ibiki urimo gukora? Reba, reba none se uyu muntu urimo kumenaho amazi, urabizi neza ko uyu ari umugabo urimo kumenaho amazi. Reba uburyo umugize, reba uburyo umugize. None se nagiha imyenda cyanze no kuyimesa neza. Niba yayimesa bivuze kumumenaho Ndetse amazi? yaje gukora akazi. Kuba yaje gukora ntabwo bivuze kumumenaho amazi. Uyu ni umupapa, uyu arubatse. Ndetse kuba Wowe uracyari umukobwa. ndetse ntiyaje Uracyari gukora umukobwa. akazi nyene. Kuba yaje gukora bivuze kumuhereza, kumumenaho amazi? Gahoro nyumvira nawe. Gituye mu rugo. Diana, watanze n'amakariso? Urafata amakariso yawe ukayahereza umuntu ngo ayafure? Ngaho ndebera. Nzagumana n'Imana yanjye, nzagumana. Cyakora ndumiwe. Diana, n'Imana yanjye. Mwagiye mugira umutima wa kimuntu. Wajya umenya ko ingwara ari umuntu nkawe, ku buryo wafata ukamufurisha amakariso. Zanasa nyine bitumye nawe uranteza mukuru wanjye akarindaho kunuka ku bwene bwawe. Bikoze nk'ibi ngewe ntabwo nzongera no kubiha akazi, kijuju gusa. Ako se wa mukobwa, nagukora iki gituma untesa gutya? Yaba. Ariko Mana, ko nzi ko ushobora byose, wamfasha byibuza ugashyira iherezo kuri aka kababaro kanjye, ugashyira iherezo kuri kano kababaro, byibuza njye nkababara ariko umuryango wanjye ukishima.